Und du sagst dir das gerade, der Mund hat das Beste, ja. Du sagst dir das gerade, der Mund. Inzu ahano zigurishwa mu murenge wa Rusororo akagari ka Gasagara umudugudu wa Kamasasa harimo inzu iri kumwe n'amasambu ndetse n'ayandi mazu imbere muri kuyareba imbere aya mazu nayo ubucuruzi yashakaho miliyoni 16 ifite icyangombwa cyaho uyafite rwose harimo inzu iyi nzu nini mureba ifite ibyumba bine na salon na corridor na sala manje hanyuma inyuma mu gikari kagira amadushe n'amatuwarete n'ibikoni byayo izi zindi ni inzu enye zitandukanye nazo z'ubucuruzi hajyamo n'abapangaye irashaka rwose amafaranga make ziri ku isoko reka nkomeze mbereke n'ahandi ayo mazu ari wakurikirana ari muri giti cya avoka iyo cyeze kivanamo nk'ibihumbi 200 rwose amazu ni amazu meza ni imari nziza karibu ntirebere imari aha hose uko muhareba harimo aya mazu yose arimo rwose murabona aya mazu ni meza n'ay'ubucuruzi kimwe n'uko n'abapangayi baza bakayabamo iyi nayo irimo nimwe mwarebaga inyuma hayo niyi nayo irimo inzu nziza rwose tugakomeza n'umunsi hano harimo iyindi nzu aho harimo inzu nziza n'amazu rwose ni meza n'imari nziza murabibona murayabona rwose ibi byose biri mu kibanza kimwe ugakomeza hirya hariya rwose n'ikibanza kigarukira karibu kubushaka iyi mari.